Ku bijyanye n'ikipe ya Esperance ndumva kuri ubu ngubu ibibazo birimo kugenda bikemuka kubera ko iminsi ishize mwumvise ko hajemo ibibazo byinshi cyane ariko Ferwafa yaje kureba ireba ikibazo aho kiri iza gusanga hari uburyo igomba kugikemura ndumva ubu ngubu cyarakemutse ikipe ya Esperance ifite ubuyobozi busanzwe kandi nanone no mwaka izitabira nk'uko bisanzwe. Donatien, icyo kibazo cyari iki? Ikibazo mu by'ukuri murabizi muri iki gihe hari abantu bafite imyumvire yabo itandukanye nk'uko mubizi ikipe ya Esperance ninjye wayitangiye nza gushinga na association ariko haje kuzama abantu bashaka kwitirirwa ibyo byose ariko twagerageje kugira ngo ibishoboka byose ukuri kugaragare ndumva no mu manama yagiye aba mu minsi ishize ya Ferwafa mwagiye mubibona ko icyo kibazo cyagiye gikemuka kubera ko uwo witabira inama arahari ubuyobozi bugaragara bw'ikipe burahari ndumva nta kindi kintu natangaza kuri ibyo. Esperance yo mu gihe cyashize niyo twabonaga mu minsi mike ishize zari zitandukanye ugiye kugarukamo ugiye gukora iki kugira ngo twongere kubona Esperance itanga umusaruro nk'iyo twabonye mu myaka yashize? Icyo ni ikibazo cyiza kubera ko kuri njye muziko uyu mukino nkumazemo igihe kinini cyane ndi umutoza ndi umutekinisiye ndi ibintu byose ndabikora ikintu iyo natekereje ubu ngubu ndashaka kugarura isura ya Esperance nk'uko yari imeze mu gihe cya mbere muziko yigeze kujya mu cyiciro cya mbere muziko yigeze kugira abakinnyi benshi bakomeye ubu ngubu rero nkaba ndimo gutekereza uburyo twakora ya gahunda twari dufite ikagaruka mu buryo tukagira abakinnyi bakomeye tukagira abakinnyi dutanga mu ma ekipe nkumva rero ibibazo byari bihari nibyo byagiye bitera izo mbogamizi zose zagiye zituma ikipe isubira hasi nkaba nababwira ngo mutegereze murebe icyo ngiye gukora murebe icyo tugiye gukora nk'ubuyobozi bwa ekipe kandi ndizera ko bizatanga umusaruro.